bwoko bw'imiti y'ingenzi idakwiye kubura mu rugo. Mu buzima n'imibereho y'abantu, indwara ziza igihe zishakiye ndetse n'impanuka ntawumenya igihe izabera. Nubwo hari imiti tugomba gukoresha ari uko tuyandikiwe na muganga gusa, ariko hari indi miti twemerewe kuba twakwigurira tukayikoresha atari muganga wayitwandikiye. Iyi niyo mpamvu ari byiza ko mu rugo, by'umwihariko ururimo abana, hari imiti iba igomba kuba ihari buri gihe kugira ngo mu gihe hari igihindutse mu mubiri bitunguranye ibe yakwifashishwa nk'ubutabazi bw'ibanze. Zirikana ko nubwo ari imiti wakigurira, ni byiza ko usobanuza umuhanga mu by'imiti uyiguhaye uburyo ikoreshwa. Uwo muhanga mu by'imiti umusobanuza kandi abantu batayemerewe ndetse n'ibyo utemerewe kurya cyangwa kunywa igihe uri kuyikoresha, hamwe n'imiti itavangwa nayo. Reka mu kiganiro uyu munsi turebere hamwe imiti 5 y'ingenzi utagomba kubura mu rugo. Mu bwoko bw'imiti 5 y'ingenzi utagomba kubura mu rugo, ku ikubitiro turahasanga imiti ivura ububabare, imiti ivura umutwe ndetse n'imiti igabanya umuriro. Mu bwoko bw'iyi miti dusangamo umuti wa paracetamol, umuti wa ibuprofen, umuti wa aspirin, umuti wa diclofenac ndetse n'umuti wa indomethacin umenyerewe nka endoside. Ubwoko bw'iyi miti irwanya umuriro n'ububabare, ubusanzwe iyi miti iboneka ari ibinini byo kunywa n'ibyo kunyuza mu kibuno, ibizwi nka suppositories. Ku rundi ruhande iyi miti kandi iboneka ari iy'amazi yagenewe abana, izwi nka syrup, indi ikaba pomade isigwa ahababara iyo ari ku mubiri. Icyitonderwa kuri iyi miti ni uko ku bana batarageza ibiro 7 cyangwa se batarageza amezi 6 bavutse bahabwa ibuprofen, hanyuma diclofenac, indomethacin ndetse na aspirin ntiyagahawe utarageza imyaka 18. Mu bwoko bw'imiti 5 y'ingenzi utagomba kubura mu rugo, reka turebe imiti izwi nka antihistamine. Antihistamine ni imiti irwanya ubwivumbure. By'umwihariko iyi miti akenshi ikoreshwa mu kuvura ibicurane bivanze n'inkorora, ibizwi nka grippe, biba byatewe na virusi cyangwa ubwivumbure bw'umubiri. Ubwoko bw'iyi miti kandi inavura umuriro, ikavura kuribwa umutwe mu gihe byatewe n'ibicurane. Muri iyo miti twavuga ubwoko bwa chlorpheniramine, harimo polaramine cyangwa perito, harimo kandi loratadine ndetse na cetirizine. Ku rundi ruhande ariko hari n'indi miti iba ari uruvange rw'imiti y'umuriro hamwe na antihistamine, kandi nayo ikoreshwa mu kuvura grippe. Mu bwoko bw'iyi miti muri yo twavuga ibyitwa cold cap, ibyitwa flucoldex, ibyitwa dacold, ibyitwa flufed, ibyitwa febrilex ndetse n'indi myinshi nayo wayigura, gusa ukamenya gutandukanya iyihabwa abana n'iyagenewe abakuru. Mu bwoko bw'imiti y'ingenzi utagomba kubura mu rugo harimo imiti izwi nka antacid. Antacid iyi ni imiti ikoreshwa mu kuvura ikirungurira no kuribwa mu gifu bya hato na hato. Muri iyo miti twavuga ibyitwa maloxi, ibyitwa aluminum, ibyitwa magnesium hydroxide, ibyitwa bicarbonate, ibyitwa relsa, ibyitwa phosphalga ndetse n'ibyitwa gaviscon. Ku rundi ruhande kandi hari n'indi miti ivura ikirungurira na aside nyinshi mu gifu, ku buryo ikoreshwa mu gihe uribwa mu gifu ariko ukaba ubizi ko atari ibisebe birimo, ahubwo ari aside yazamutse. Ushobora no kuyikoresha nanone mu gihe warwaye ikirungurira, ariko zirikana ko aho uzayigura bagomba kugusobanurira uko ikoreshwa.
nyuma yo kwisuzumisha ugasanga kuribwa mu gifu ntibiterwa n'ibisebe waba waragize, icyo gihe ushobora kujya wigurira imiti yitwa simetidine, iyitwa ranitidine, iyitwa omeprazole ndetse n'iyitwa gastricide. Mu bwoko bw'imiti 5 y'ingenzi utagomba kubura mu rugo harimo imiti ivura ibibazo byo mu nda. Ubu ni ubwoko bw'imiti yifashishwa mu gihe warwaye impiswi ibizwi nka diarrhée. Muri iyo miti twavuga iyitwa octapelgite ihabwa abana n'abakuru, ndetse n'iyitwa loperamide na buscopa yifashishwa mu gihe uribwa mu nda. Ku rundi ruhande hari indi miti ivura impatwe ibizwi nka constipation. Muri yo harimo iyitwa dulcolax, iyitwa bisacodil, iyitwa glycerin inyuzwa mu kibuno ku bana, ndetse n'iyitwa folax. Mu bwoko bw'iyi miti harimo imiti ivura kuruka, harimo imiti yitwa motilium, iyitwa stagiron, iyitwa emitino ndetse n'indi. Umwihariko ku bana twanavugamo imiti ivura icyo mu nda cy'abana izwi nka grip water. Mu bwoko bw'imiti 5 y'ingenzi utagomba kubura mu rugo harimo ibikoresho by'ubutabazi bw'ibanze. Reka twibutse ko ibyago bidateguza, bityo iwawe rero ntihakabura utuntu twitwa udupfuko, utuzwi nka spradara ndetse n'ipamba. Utundi tuntu tudakwiye kubura mu rugo iwawe ni alcohol yo guhanagura, ariko ntihanagura igisebe, umuti woza ibisebe nka petadine, povidone, urwembe ndetse n'umukasi. Ibi ni byo bikoresho ndetse n'imiti bidakwiye kubura mu rugo iwawe, by'umwihariko mu gihe ufite abana. Ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibi tumaze kubaganirizaho. Dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara zibasira ubuzima, imiti ikoreshwa mu buvuzi ndetse n'ibiribwa, tukamenya intungamubiri umubiri wacu ukeneye. Abatabizi bicwa no kutabimenya, bityo abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyaboneka kandi subscribe kuko ni ubuntu, kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye, bizajya bigufasha kubona ibiganiro bishya tubategurira. Wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga yaba Facebook, Instagram ndetse na Twitter. Ujya ahashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane. Ubaye wifuza kugira icyo tubaza, udusobanuza cyangwa kutwunganira ku ngingo iyo yose, nyaboneka twandikire muri comments turagusubiza. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like ubundi ukore share, ubisangize n'abandi kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki cyari ikiganiro kwirinda biruta kwivuza. Amahoro y'Imana bane namwe, tubifurije kuzirikana ko amagara ari ubukungu.